umukiranutsi abakoze mu itafari ryitwa ibyishimo avuga ngo birashoboka ko twanezerwa mu byago byose no mu makuba, niko azanezerwa iteka ryose. Hahirwa uwihangana. Abakoze mu itafari ryitwa kwihangana, uravuga uti ufite urutwe runini akavuga ngo n'impano z'Imana niko zingana, ukavuga ngo uri igikara akavuga ngo nsa n'ihema ry'Imana, ukavuga ngo wambaye nabi akavuga ngo biriko biraza, akavuga ngo watinze gushaka akaba aravuze ngo meze nka Aburahamu, akavuga ngo ko wabyaye kamwe, akavuga ngo ndi mwana wabo wa Sara. Abafite ibintu by'ibi. Ntabwo amasengesho mwasengaga mugiye kurambagiza kera ariyo usenga ubu. Kera waravugaga ngo vuga mwana, ngo uyu mukobwa ndambagije ngo aritonde. Naho ubu ngubu udasambaniye i Buganda asambanira i Burundi, utagiye i Burundi asambanira kuri telefone, utagiye kuri telefone amashosho media, utagiye iyo ngiyo abafite za kapote, utagira kapote aba yariteje urushinge, utarite. N'abantu b'abahanga b'abatekinisiye. Abo bakobwa musaba muba mukwiye ivuta riri hejuru rimureba mu bwonko. None se si dukeneye amavuta? Igihe kiraje kandi kirasohoye. Umva nkubwire mukobwa, ntabwo amavuta wuzura uri kwa mama ari yuzuzura wamaze gusanga uwo muzigaba. Urahindura ukamenya ko wasanze umugesera, ivuta ukaripakira. Ntabwo amavuta ufite baguhetse ari ugira barafashije ipo wambara bakayijana munsi y'umuvumu, bakavuga bati umunsi iki giti cyavuye ariko nyira runaka azashaka. Ntabwo ivuta. Indirimbo baririmbira Sawuli arizo baririmbira uyu mushumba. Sawuli ufite igiti ari kugutera mu izosi, abakeneye nk'amavuta ya Dawidi uvuga ngo eyawe ku buryo abazimu bava muri Sawuli agasigara kubwira turi umwana mwiza rwose ndakweba. Hari amavuta adakora mu isombe. Ntabwo amavuta ateka inyanya ari yateka ikinono. Ikinono kiba cyaragiye inzuri nyinshi. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yobu. Yobu igice ni icya mbere. Haleluya. Bakunze kuvuga ngo iyo umuntu yabuze ibyo avuga ngo yibanda muri haleluya nyinshi. None kamvuge indi ya kabiri. Haleluya. Yobu igice cya mbere. Yobu igice ni icya mbere. Nifuje kubaganiriza imbaraga zibitse mu mukiranutsi uko zingana. Umukiranutsi w'Imana ni mu bishobora namwe murahirimbanira kuba abakiranutsi. Haleluya. Ndavuga urwego rw'amavuta abafite. Nimbona kanya mvuge n'ibintu umukiranutsi akozwemo. Nyine kubera ko impanda itaravuga none nicare n'abandi bazigisheje. Amen. Yobu igice cya mbere. Uburyo Yobu yarakomeye ari umukiranutsi. Uburyo Yobu yaragize ute? Yarakomeye. Mu gihugu cya Usi hari umuntu witwa Yobu, kandi uwo muntu yari umukiranutsi utunganye, ubaha Imana, akirinda ibibi. Akirinda iki? Kabiri. Dusoma umurongo wa 6.
umunsi umwe abana b'Imana baje gushengerera Uwiteka, kandi na Satani yazanye nabo. Yazanye numva mwihangane kano katukumva. Baje gushengerera nawe, ukuvuga ko yaje mu iteraniro cyangwa yasigaye hanze. Yarinjiye ntabwo yinjiye. Kugira ngo mudaseka mutarabwirizwa, nababaza ikibazo kigasubiza uri mu mwuka. Ibintu nibaza ndake unyibutse nkibaze mu kanya. Uwiteka abaza Satani ati, uturutse he? Nuko Satani asubiza Uwiteka ati, mvuye gutambagira isi no kwizereramo. Ni ibintu ndi kwibaza, abize murambwira. Uwiteka arongera abaza Satani ati, mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu, yuko ari ntawe uhanye nawe mu isi, ko ari umukiranutsi utunganye, wubaha Imana kandi akirinda iki? Maze Satani asubiza Uwiteka ati, ariko se kugira ngo Yobu yubahira Imana ubusa, ntiwagiye umurinda we n'inzu ye n'ibyo atunze byose? Wahiriye umurimo w'amaboko ye, amatungo ye agwiriye mu gihugu, ariko rambura ukuboko kwawe ukore ku byo atunze byose, naho azakwihakana ari imbere. Mu gitabo cy'umubwiriza ngira ngo ni ibice bitatu, ibice bitatu, hari ijambo naryo rirabagwa neza. Ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo, n'icyagambiriwe mu isi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, n'igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura, n'igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza, n'igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka. Kamvuge bike bitagira uwo bibaho. Ezekiyeli 47, Ezekiyeli ibice 47, umurongo ni uwa 3. Uwo muntu agana iburasirazuba, afite umugozi mu ntoki wo kugeresha, agera mikono 1000, anyura muri ayo mazi. Amazi agera mu bugombambari, arongera agera mikono 1000, anyuza muri ayo mazi. Amazi angera mu mavi, arongera agera mikono 1000, anyuza muri ayo mazi. Abageze mu rukenyerero, agera indi mikono 1000. Ababaye amazi ntabasha kwambuka, kuko yarabaye amazi menshi, yakwambukwa n'uzi koga, ari umugezi utambukishwa amaguru. Utambukishwa iki? Ubwo ntabwo hari kuri robine. Hari imigezi bajyaho n'utambaye inkweto ntatohe, hakaba imigezi ujyaho niyo waba wambaye bote ugatoha. Biterwa aya magambo umwami ampaye. Haleluya. Nshatse kubabwira ko amavuta akaranga inyanya atari yakaranga isombe. Utuvuta dukaranga inyanya sitwa dukaranga iki? Isombe. Buri kiribwa gifite nivo y'amavuta agikoraho. Kanihute mutarara hano, ariko haleluya. Urundi rugero, ngwino hano weho, izurihuta turi gutaha. Amavuta uyisiza gacya niyo nakwisiga. Twakwisiga ngana
nisiga nkurikije uko nsa. Uyu niyo atakwisiga. Niba hari abo turi kumwe bavuge ngo amen. Biro mwisharanye ngo buri gihe kigira amavuta yacyo. Buri gihe kigira amavuta gikoramo. Ntabwo amavuta yakoresha ariyo nakoresha. Nihaye koga nk'uyu nge nakumigwa. Kabiri rero ibiro ni kugenda. Ibiro nikoreye uyu yabyikorera. Yihaye kwikorera nk'ibyo nikoreye yagwa nzira. Umba kunze mwavuga ngo amena. Data yabantumyeho ijya kwiyicarira. Uku mwese muri hano. Haleluya. Umushumba bimye urufunguzo mwarara hano. Ntabwo twese turi hano dufite urufunguzo rw'uru rusengero. Haruza aho ziri. Mwe nubwo mubyina uwakubaza ati murasohoka munyuze bagakinga hariya, wabura avuga ngo mushake uwahawe urufunguzo rukingura hano. Buri wese ntakingura hano, buri wese akinguriwe. Ntabwo amavuta umukobwa akoresha bamufiyansa ari yakoresha agiye kubyara. Amasengesho abatandukanye. Amasengesho usenga bazanye inkwano ubuvuga ngo mwami Imana ngo uyu munsi ubukwe bube bwiza amen. Kuko nta kiba kikuri. Ariko amasengesho iyo usezerana ubuvuga ngo abapasitoro nibadasezeranya n'akazi kabo uba warejeje ukoresha utuvuta dukeya. Amasengesho usenga ugeze ku musore abari makeya, nibashaka bateke ibyo ntacyo bimbwiye, nibadateka barorere. Uburi mu ruhimbi ukoresha utuvuta duke, inda y'ukwezi kumwe ubuvuga haleluya ngo ko watangiye gutukura, amavuta ugakoresha duke. Gusenga kutagiye gusenga mba ngiyeyo ariko ndumva mfite agaseseme ndirirwa njyamye ukajyama indi kabigize amezi 6 kutagiye gusenga ndikumva ari konkera hano. Iyo yongeye hasimbyuka indi kabigize amezi 9 ukabura tangiye. Uri Imana ivuga bikaba, itegeka bigakomera. Uri Imana ibyaza, wabyashije Sara ukazamura urwego rw'iki rw'amavuta kuko uzi kugeze mu bihe bigize ute bikomeye. Biro mwisharanye ngo buri gihe kigira amavuta yacyo. Buri gihe ugezemo ntabwo amavuta usenga na wapfakaye wabuze umugabo ntabwo ari usengana akuririmbira ngo ngewe icyo niyemeje nukuzabanana. Urumva amavuta yangana. Amavuta batandukanye. Umenye ko mu minsi y'imperuka hazaba ibihe bigize ute birushya. Ngo wakijijwe kera gabanya karindi. Ntabwo tuvuta wasenganaga inzoga za 3 bwari umusururu na byeri n'urwagwa. Ntabwo ariyo wasenga n'iki gihe hazi zokeje, izirimo ifumbire, izirimo umukungugu, izirimo itafari rihiye, imimanura jipo, imizamura jipo, inyogosho, itende, izirimo ihaha, izirimo ntabwo ubwo two tuvuta wari ufite bari kwirinda byeri n'umusuru ari two wazana. Umuntu afata kuri kino cyatsi ngo mvumbuye inzoga yitwa keru, undi akaza ku giko ngo mvumbuye igikoma, undi akaza ku nusu ngo mvumbuye agasururu, undi akaza hano ngo mvumbuye akeza, ngo mvumbuye agatoto. Ntabwo amavuta aseregisiona ibi binyobwa aba ari utuvuta tugeze hano. Ni amavuta ari hejuru
areba mu bwonko bw'umwenzi ukavuga ngo muramvugira ngo Imana baduha amavuta. Ntabwo udufaranga wajanaga kugura umuceri muri 2 ari two wajana nta n'inusu wabona. Purisi ibihe bizamuka nawe uzamura urumiya. Udufaranga mwajanaga gukwa ntari two wajana ubu ngo ubone godanse. Utwo dufaranga tw'ibihumbi 30 ubu byararangiye, ni ugukuba 4 ukajyana miliyoni 1 nabwo witonze. Ntabwo amasengesho mwasengaga mugiye kurambagiza kera ari usenga ubu. Kera waravugaga ngo vuga mwana ngo uyu mukobwa ndambagije ngo aritonde, naho ubu ngubu udasambaniye i Buganda asambanira i Burundi, utagiye i Burundi asambanira kuri telefone, utagiye kuri telefone amashosho media, utagiye iyo ngi abafite za kapote, utagira kapote aba yariteje urushinge, utarite n'abantu b'abahanga b'abatekinisiye. Abo bakobwa musaba muba mukwiye ivuta riri hejuru rimureba mu bwonko. Ngaho kamvuga ibyiza, ewana ntabwo sheri, ntabwo amavuta areba umusore ari yayandi umusore yabyukiraga iwabo ngo agiye kwahira ubwatsi, ngo yanduruye inka, ngo agiye guhinga, ngo aganyaha, yaje kugenda ngo papa ngo mburuhusa ngende. Ekada iki gihe umusore w'ubu umucungisha ivuta riri hejuru, abari mu isawuna yakuyemo akabirinduka hakurya. Wamubaza kudashaka ngo nta nari nagera igihe nahafite 4 kudashaka ngo mba numva nzakora ubukwe nkuze, naho arujukuje kudashaka. Abantu turi kumwe mumvugire ngo amavuta y'igihe tugezemo atandukanye n'amavuta y'igihe tuvuyemo. Ntabwo umva muneza gabanya karindi, ntabwo kwigisha abantu bubu ari nka kakundi wigishaga abantu babyuka bunamye banyuriye bafite radio nationale Panasonic gusa batumva n'amakuru. Ubu bari ku nkoranyambaga areba bavuga butumwa barapa, ababogare, abahagurutse ibirema, abahagarara immobile pribougie bae. Aba bantu bose aba yarabanyuzeho ku mbuga nkoranyambaga. Abantu turi kumwe mumvugire ngo amavuta y'iki gihe, Imana ikumpera amavuta agendanye n'igihe tugezemo. Abayifuje muvuge ngo amen, dukwiriye amavuta. Ambareka nigendere muzaba murambwira. Ntabwo amavuta arinda umugore ubu. Hari utwo two mu gikosi tujya umugore yazanaga ibiryo akaza yaje kukugaburira agapfukama ngo ukamubaza uzi ku Kimironko ngo nahaganaye kandi avuka i Remera, uzi ngo nahaganaye ati ntago mbaza. Uzi se i Nyamata ati Nyamata mbaheruka maruma ntumyeyo, naho ubu wananiranye abyuka saa 1 akabari ku Rusumo. Abafite amarese pase amaviza saa 12 ubu ni urwego rw'abantu bakora ibyaha bakoresheje indege. Ahantu hagenda indege hatandukanye n'ahantu hagenda igitsi. Nawe rero ngo iyi hareruya imwe, hareruya iyi imwe izarindura mudamu umeze nk'izuba
wazanye nawe watebeje nka taramusini uhenguruca birakenera amavuta. Data yabantumyeho ngo ashaka kubaha iki. Nabonye muririmba ariko haleluya. Uzi ko ari muri korari ntagire ngo nizazindi za kera nk'izaba ese yacira kora hirya no hino ntamaho abantu bakahita bavuga ngwingo mwami wavuga ngo murinzi we ngwingo murinzi ntabwo ari burya. Ubu indirimbo arazitunzi we umuririmbira yaravuga umwami Yesu ageze i Yerusalemu ahasanga ikirema arakibwira ngo uhagurukije. Ntabwo rero uyu muntu kumuririmbira abifuza amavuta mumvugire ngo amavuta y'iki gihe, amavuta agendanye n'igihe, ni amavuta ademina igihe cyose ugezemo. Abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakora iby'iki iby'ubutwari. Kandi hahirwa abafite muri bo inzira z'Isiyoni, niyo bageze mu gikombe cyitwa bagihindura iki amaso. Muvuge ko abakiranutsi ubwo wazanye utwo ngo ngiye gusenga, ngo wagezeyo, ngo nagezeyo, ngo rero ntabwo yarera bariya abana bawe, bariya abana biniga akureba mu jisho wavuga uti ndagukubita ati Mary jya witonda. Tuba tuza urabona iri gusenga ngo haleluya, uri Imana ngo umenyera abana. Uwiteka yapanze amavuta ahangana n'ibihe tugezemo, akagutoranya akayaguha igihe ugezemo kigasanga urayambaye, akurimo ageze mu izosi arimo aga indirimbo baririmbira Sawuli arizo baririmbira uyu mushumba. Sawuli ufite igiti ari kugutera mu izosi, abakeneye nk'amavuta ya Dawidi uvuga ngo ku buryo abazimu bava muri Sawuli agasigara kubwira turi umwana mwiza rwose ndakweba. Ara amavuta adakora mu isombe, ntabwo amavuta ateka inyanya ari yateka ikinono kiba cyaragiye inzuri nyinshi. Mwihangane murebe hano, nimubishobora muvuge ngo amen. Babwira kandi kamwe nkababwire ariko haleluya, murayimpera icyubahiro. Ntabwo yamuvuta uzanye mwiri dini na kera iyo wihanaga bazaga baguteruye, wihanye iyi nihanye, wihanye iyi nihanye, unywaga iki, inywa fanta, tuguhe iyihe mumumpereze, yihanye iyihanye, tumugurire ikote, yihanye iyihanye, mumurebere inkweto, umudiyakoni akabaraje ninjye uzamubya. Buno nukuza shauri yako wigwanaho, nivute nikuvute. Ntabwo ari cya gihe turimo Yesu yanyuraga kwa Lazaro bakamenya karitsiye yarayemo. Ubu turi mu gihe hari mu mwuka ntiwamenya ngo yaraye aha, umukandagiraho ari utazi ko arimo ari. Naho kijya gihe baravugaga ngo Yesu ari he, ngo aranyura hepfo yo kwa Zakayo, Zakayo akurira igiti. Ubu wamenya ururira ikihe? None se si dukeneye amavuta? Igihe kiraje kandi kirasohoye. Umva nkubwire mukobwa,
ntabwo amavuta wuzura uri kwa mama ariyo uzuzura wamaze gusanga uwo muzigaba. Urahindura ukamenya ko wasanze umugesera ivuta ukaripakira. Ntabwo amavuta ufite baguhetse ariyo ugira barafashe ijipo wambara bakayijana munsi y'umuvumu bakavuga bati umunsi iki giti cyavuye ariko nyira runaka azashaka. Ntabwo ivuta. Niyo mpamvu Imana yabwiye Mose ngo mbere yuko ngutuma aho ngutumye ndahazi, zana agakoni nkwigishe gukora ibitangaza utazatagangarirayo. Amwigisha gukora ibitangaza, maze uwitwa Aroni agenda ari muri dufite umuntu ufite inkoni. Bataroni ugiye uwiwacu afite inkoni. Aroni kudasenga uwacu afite inkoni. Aroni kutiyiriza ubusa ndi mwene wabo wa Mose. Aroni kudasenga mvukana n'umushumba. Igihe hasigaranye itorero rimwe Mose agiye yigumiyeyo, Aroni aravuga ati nikajya nagenderagaho, nimuze muramye iki nicyo Mana yanyu. Azize iki ko atashatse amavuta agira ngo azahorana na Mose naho azagenda. Have muze ntabwo amavuta ugenderamo bavuga ngo wambaye inkweto ikote riragoroye rirarambuye inyuma SVA isengeri iragize ngutera akantu nagutera nakandi uragenda ufashe ka boyiro ntaho nyishoboye katogo gatogo none uranywa gakawa. Ntabwo amavuta ufite ubu ari ugira. Umugore yari kuyi mutwe avuga ati aha wongera amavuta. Kandi ibi ntibikemugwa n'amavuta ufite. Nababwiraga ko igihe tugezemo data yagipangiye amavuta ku rubyiruko, kubigisha, kubaririmbyi. Ubuhanuzi bumanutse buravuze ngo umushumba n'amavuta ya gishumba, perezida n'amavuta y'abaperezida, diakoni n'amavuta ya kidiyakoni, umuhanuzi n'amavuta y'abahanura, uwerekwa n'amavuta y'aberekwa, umwigisha n'amavuta y'abigisha, urondora n'amavuta y'abarondora. Uzi ikintu cyakoze kuri Loti? Muhumure nzagaruka mbaganize neza. Uzi ikintu cyakoze kuri Loti? We yagendeye mu mavuta ayavana i Sodomu akaja aririnda abakobwa b'abandi. Umuzimu rero aravuga ati ubwo ushoboye ab'abandi nzinaga mu bawe ubyaye. Noneho wagumya muri simfatwa n'ab'i Sodomu, naho nabo muwe irari ryabagezeho. Ntiyaveya agumana utwo tuvuta yakoreshaga muri rubanda, naho umuzimu yarageze mu rubyaro rwe. Kamvuge nitonze ngo arenzeho amavuta ukoresha mu umuzimu mubi n'uwo mwanyoko, naho mwanye na wundi wanywa imiti. Ariko iyo yageze mwanyoko niyo umukubitishije inkuba inzu y'iwanyu niyisha. Umwami Yesu yashatse amavuta arayashaka, ariko ayashaka umuzima akiri hanze, umuzima atari yinjira muri Yuda. Ngo umuzimu kugira ngo amushobore abageze mu ntumwa ze. Satani ravuga iti ndebe iyo uzaje urasengera, none ko umuzimu ageze mu wo musenganaga. Baje mu gashamba, Yuda ati aro turi mu gashamba mudusange hano. Yesu yaba ari kuvuga Mana da ibintu turabikwiyamye, ati kangende, ati bigishwa banje tuje mu kandi gashamba. Naho umuzimu yageze mubi akabageze nkaha. Baba bari mu rugo kwa Simoni ati
Pilato ati mwaramutse. Bakavuga atari kuhabwirwa n'iki? Aravuga ngo hari abantu yabuzaga gusinzira bose. Abantu basengaga basinziye Yesu akababuza. Umuzima amaze kugera muri Yuda, yaravuze ngo uryama yame, usinzira sinzire, ntaho tubihungiye, umuzimu yageze mu bacu. Bati turi maso, ati muri maso utugambanira ra. Nose muramukubita singuye aho yicaye. Bati dusengera ibijyo, ati nimupfe kwirira. Murabisengera se umuzimu singuye muri Yuda. Yuda tusubwo ninde buno twajwemo. Ngaho kambaganiza akanyabufura ke buno twajwemo ewara. Nukwirinda ukirinda na nyoko wanyu na so wanyu na sogokuru na mubyara wawe na tonto na tate na Jimmy na Joe na Joy na uba wirinda bose. Ubu no kuruhimba ukirirara. Mumbabarire cyane icyo mbaganije mwe ni mukure mumenye ko amavuta yakoraga mbere ya covid atari yo wakoresha ubu ngo byemere. Amavuta wakoreshaga uvuga niyo wakoresha ufite umuntu. Niyo urumva nukumenya ko haje agahoma munwa ukazamura iki ivuta hejuru. Ndi mu byumva ariko muzahura n'ingaruka zikomeye zibihe mugezemo bitandukanye n'ibyo muvuyemo. Yaturokoye urupfu rukomeye n'uyu munsi aracyaturokora kandi twizeye ko azakomeza kuturokora. Uwo niwe wabantumyeho ngo ashaka kubambika amavuta, ashaka kubaha imbaraga. Uzi ikintu yakoreye ba Saduraka? Ntabwo yakuyeho itanura, yabahaye amavuta azimya umuriro. Uduhungu tuwucana arora, twenyegeza arora. Wakaza tumva uko mfukanye na mbahaye amavuta. Abantu bakavuga ngo ariko mwami ntudutabara. Ati woya, aya mavuta uyu muriro uzaba pagani ukamenya n'abakiranutse. Mubihorere bazawimenya bawigezemo. Ibibazo tugezemo biza umukiranutsi bikamenya n'umupagani. Ikimenyetso kimwe mbahaye tugasenga. Satani yaravuze ngo ibintu yobatunze byose ndabizi. N'inkaze ngo ndazizi. Nenda kubabwira akantu keza. N'intamaze atafite 7. Ihene afite 11. Abana afite 10. Mbarizo mwicaranye ngo nkubwo Satani yabimenyeye. Ko batarahiranaga bwira uwo mwicaranye ngo Satani azi ibyo utunze. Ibintu utunze byose Satani abizi umubare. Umva icyo nkundira gukiranuka rero ngo abigezemo. Haleluya haleluya. Yaje gukora kunka Imana ikavuga ngo ntuzikoreho. Izo nizo umukiranutsi. Ntabwo zipfa gupfa nk'iza abanyamahanga. Witonde, ntabwo Satani yagiriye Yobu impuhwe, ahubwo yazisanze mu Imana izibunzemo. Iravuga ngo ndi Imana irindi imitungo y'umukiranutsi, ntabwo wayica ntaguhaye uruhusa akandira ku ntama. Intama itamba. Imana iri kumwe natwe. Uradukoraho udukurehe ngo abakandiye mu bana ntihagira. Satani arazamuka ngo ndabitambagiye mbuze na kimwe nakwica, kuko imitungo y'umukiranutsi irindwa n'Imana akorera, ibura na kimwe yakoraho. Bifurije kuba abakirana. Uzi bageze ku nyanja mwakoze muririmba neza ngo amazi yaravuze ngo tuza abakiranutsi tukamenya n'abanyabyaha. Mwe mwiyambukire turaba. Murabo kwa Zeburoni nimwambuke turabaza. Murabo kwa Nafutali nimwambuke turabaza. Murabo kwa Manase nimwambuke turabaza. Ngo Abisirayeli bamare kwambuka haza twaduhungu two kwa Farawo ngo amazi aravuga ngo turabazi ntimusenga, ntimukorana n'Imana, ntimuvugana n'Imana. Amazi arabamenya.
ndi kuvugira Imana yakuntumyeho ngo irashaka ko wubakana y'ubukiranutsi ikagushiraho ubudahangarwa kandi ikazamura urwego rw'amavuta. Muramvugira ngo amena. Amavuta akava mu tubumbamuri akagera mu mavi ikaguha yandi, akagera mu rukenyerero ikaguha andi mavuta, akagera mu gatuza ikaguha andi mavuta, akagera mu izosi. Ibiguhiga byahura n'amaguru yawe bigasanga ariho amavuta, byahura n'amavi bigasanga ariho amavuta, byahura n'urukenyerero bigasanga ariho amavuta, byahura n'inda yawe bigasanga ni amavuta, byagera ku mabere bigasanga ni amavuta, byagera mu izosi bigasanga ni amavuta, byagera mu mutwe bigasanga uruzuye amavuta. Munyihanganire mbagira inama. Ibi musenga ngo ndakuraho inyatsi, none uzazohereza he? Ko zidapfaga uzazohereza kwandi? Abadayimoni biruka ibirometero 800 mu isogonda. Niyo wabohereza iririma saa 12 n'umunota umwe baba bagarutse hano ku Giponda. Ariko ikibashobora ni amavuta. Muyimpera icyubahiro yo kabyara. Umukobwa ufite amavuta azabinyuramo, umusore ufite amavuta azabinyuramo, umushumba ufite amavuta azabinyuramo. Aho imbere tuzahanyura, dore tuzahanyuzwa n'Imana. Iravuga ngo nzakugenda imbere ahataringaniye mparinganize. Abarozi nibaza basanga uri mu mavuta, inzoka nizikuruma ziruma umuntu ufite amavuta, n'ujya ikintu cyica kigere mu nda gisangemo amavuta. Itangazo riturutse i Siyoni riravuze ngo ubwo Satani azamuye imyuka mibi, Imana yacu nayo imanuye umwuka wera, kandi umwuka wera ari hejuru y'imyuka mibi. Nuko Imana yabipanze. Ndetse n'umwana muto ufite amavuta ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Ntugikubise iby'urusha imbaraga gusa, hejuru hari Imana yakuntumyeho ngo iraguha amavuta ahangana n'izuba igihe ryavuye, ifite amavuta ahangana n'imvura igihe yaguye. Imana ifite amavuta ahangana n'abakonikoni igihe bahagurutse. Imana ifite amavuta ihangana n'inzuzi imbohe igihe wafunzwe. Imana ifite amavuta ahangana n'ubugumba igihe watinze kubyara. Imana ifite amavuta ahangana na rubaga impande, ahangana zose. Iyo mpamvu tuzagerayo. Umuti nukuba umukiranutsi w'Imana ikagusiga amavuta, kuko ntisiga amavuta ku burimiro. Ndi kugira ngo udahita upfukama mu kanya ngo Mwami Imana ngo bavuze ngo amavuta agendanye n'ibihe, ntibishoboka ko ab'isi bayahabwa. Nukubanza koga ukiyuhagira. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu abahindutse icyaremwe gishya. Wigeze wumva Yuda abatizwa mu mwuka? Seko mutari kunsiza. Yigeze abatizwa mu mwuka wera? Weho wabatiza Yuda? Wowe uri Yesu? Sawuli n'utwa yari afite Imana yatumukuye. Wigeze wumva Farawo abatizwa mu mwuka wera? Berusheza wigeze wumva abatizwa mu mwuka? Dusoza hari akantu mwanyibukije se bagenzi, murambwira ngo uwo mukiranutsi ubatizwa mu mwuka ameze ate? None mwanze kunyibutsa, none umwuka aranyibukije kandi Imana ishe. Umva ibintu bikoze mu mukira, umva ibintu, umva amatafari umukiranutsi akozwemo. Ndabasomera n'ibyo umunyabyaha akozwemo. Umuntu yikrase, yirimite, yiyandikishe ku mwami we. Umwana w'Imana dore ibintu akozwemo. Ariko haleluya. Ko mbumva mwamvugira ngo amenara. Muramponda sinoka.
5:22 mu Bagalatiya, ni amabuye umukiranutsi akozwemo. Ibuye rya mbere, dore imbuto z'umwuka. Ibuye rya mbere umukiranutsi akozwemo ni urukundo. Icya kabiri umukiranutsi akozwemo ni ibyishimo. Icya gatatu umukiranutsi akozwemo ni amahoro. Icya kane umukiranutsi akozwemo ni ukwihangana. Icya gatanu umukiranutsi akozwemo ni ukugira neza. Icya gatandatu umukiranutsi akozwemo ni ingeso nziza. Icya karindwi umukiranutsi akozwemo ni ugukiranuka. Icya munani umukiranutsi akozwemo ni ukugwa neza. Icya cyenda umukiranutsi akozwemo ni ukwirinda ibimeze bityo, nta mategeko abihana. Tugeze aho ruzingiye. Kambabwira ibintu umupagani akozwemo maze dutashye. Nuko nimbivuga kumperekeza biragora, ariko ndanyura mu nzira, ndanyuriye ubutaka. Umukiranutsi abakoze mu itafari ryitwa ibyishimo, avuga ngo birashoboka ko twanezerwa mu byago byose no mu makuba, niko azanezerwa iteka ryose. Hahirwa uwihangana. Abakoze mu itafari ryitwa kwihangana, uravuga uti ufite urutwe runini, akavuga ngo n'impano z'Imana niko zingana. Ukavuga ngo uri igikara, akavuga ngo nsa n'ihema ry'Imana. Ukavuga ngo wambaye nabi, akavuga ngo biriko biraza. Akavuga ngo watinze gushaka, akaba aravuze ngo meze nka Aburahamu. Akavuga ngo ko wabyaye kamwe, akavuga ngo ndi mwana wabo wa Sara. Abafite ibintu by'ibi agupfa. Kambabwire udutafari abatizera bakozwe. Dore imirimo ya kamere iragaragara ngiye. Umupagani wa mbere, murebe itafari rya mbere ntiribura. Iri tafari rya mbere gusambana. Mva aho ruzingiye mwa, wumvisha iyo nyundo. Iyo ni umupagani karahabutaka uri muri premiere category. Gusambana. Icya kabiri gukora ibiteye isoni. Itafari rya gatatu iby'isoni nke. Itafari rya kane gusenga ibishushanyo. Itafari rya gatanu kuroga. Itafari rya gatandatu kwangana. Itafari rya karindwi atongana nk'imvura y'urujojo. Itafari rya munani agirira ishari n'isazi. Itafari rya cyenda agirira umujinya n'igisokozo. Itafari rya 10 agira amahane kuri telefone. Itafari rya 11 yitandukanya n'abamubyaye. Itafari rya 12 yirema ibice no muri korari. Itafari rya 13 agomanwa ni yabonye imbebe igiye ku giki icyaboze arakiyigomwa. Irya 15 ariryo rirangiza asinda amazi, asinda ibiryo, asinda amagambo. Irya 16 agira ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Kubw'ububabare bwanyu bukabije rwose, baravuga ngo tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Amen. Bazo mwicaranye ngo ukozwe muki, murebe umubaze ngo ukozwe muki. Mubwire ngo Imana ishaka kugukora mu mbuto z'umwuka. Imana ishaka kugukora mu zindi mbuto z'umwuka. Uyu mwanya wicaye hano iragukora mu yandi matafari, mwubakwe nk'amabuye mazima. Irashaka kugukora mu byishimo, ikagukora mu mahoro, ikagukora mu rukundo, ikagukora mu kwihangana, ikagukora mu kuvuga neza, ikagukora mu ngeso nziza, ikagukora mu maseka, ikagukora mu ndirimbo, ikagukora mu mavuta, ikagukora mu kuvuga neza, ikagukora mu kureba neza, ikagukora mu guseka neza, ikagukora mu kintu cyose. Unika umutwe wawe dusenga Imana. Ninde wifuza ko Imana yamuhindura icyaremwe gisha? Ahagarara hari dusenga Imana. Simbuza ayo mabuye agukoze. Tugiye gusenga Imana. Imana ikumpera umugisha weho uhagurutse. Uyu munsi hari abavutse ubwa kabiri.
asante Baba wa mbinguni. Ihangano haguruke ntiwihagarareho. Data araremye umukiranutsi kano kanya. Data agiye kurema umukiranutsi. Grike de Basia agiye kurema umukiranutsi. Ihangano haguruke nawe. Kuraho amatafari yitwa ibyo ushireho irindi. Wirunguruka abandi, reba ibyo ukozwemo. Wibaza abantu ngo mbese nzaja mu ijuru. Reba ibyo ukozwemo. Kadusenga Imana, kaduhamagara Imana, dusengere bariya bahagurutse bifuje kuba ibyaremwe bishi. Ndinginga umushumba, egera hinuze bakumpere mikrofone, uhamagara Imana uyibwire ngo hari abisanze, hari ahantu twisanze, ariko twinginze Imana idukore mu yandi, iduhindure. Ihangano hamagara Imana ireme, itureme bundi bushi. Uri Imana nziza, uri Data, urakomeye. hari abantu ijambo ryawe ntirimanukira ubusa, uremye iry'abana b'abantu riramanuka rigatambuka desikare mango, ariko iryawe iyo rimanutse nge ndi kukumva rimanukana imbaraga nyinshi. uvuze ko uyu mugoroba riramanutse, ugiye gufata abakobwa turaryumvise ukabahindura, kandi watubwiye ngo usiga amavuta babanje koga. yego abana bawe tubanje koga. tuteke de Basia. Muririmbyi yararirimbye ngo amaraso ya Yesu yogeje atyo abanduye imitima yabo. Yego. Ngo nimutinda ahubwo nimutebuke mweze imitima yanyu neza. Glorious. Hari icyo ukoze, Wogejwe na Yesu, ukoze ikintu gikomeye. uganijwe n'amaraso, ngo hari ubwo yakuhagije amaraso ngo Hari abantu wogeje, irera. hari abantu wohagije, ryawe ridukozeho ritumye, hari abantu utunganije, hari abakobwa wogeje, Mana uhagira, hari abasore uhinduye, abana bawe, hari abamama, abana bawe, hari abamama bahagurutse uhinduye. basigaye bicaye. Yego. Ubu uhagire, ubeze rwose. Vugutira Turaguhendahenze Mana we, uhagira abana bawe, buhagire, uhagira abana bawe, uhagira abajura, ko ntawe wasigana, uhagira abasambanyi, uhagira abagoma, uhagira abanyamushinya, uhagira abasenye, buhagire Eriba, abasenye ingo z'abandi, yego buhagire, abanyamarari, buhagire abikinisha, abanyamushinya. Rateketa basi yakonima, uhagira abatingana, karame karame, uhagira abana bawe, karame buhagire, abashura, buhagire, abagambanyi, buhagire desika, uhagira abicana, uhagira abakuyemo inda, abakuyemo inda, buhagire. Uravuze ngo ugiye kubuhagira, nurangiza ubasiga bagiye mu bapfumu, yefi uhagira abaharagusha, uhagira abisiga amavuta arimo imiti yo mu bapfumu, abarwanye buhagire, abirasaze uhagira, bose buhagire, abo bose buhagire, Sefika de Basia, ndagushimye, abo bose buhagire. hari ababyeyi wuhagiye, hari abaririmbyi wuhagiye, hari abahanuzi bagera i Kigali bakavuga ko ari abasiribateri. uhagira abakuyemo inda, uhagira, urabishoboye kuko ugiye gusiga amavuta, ugiye gusiga, kuko warabarebaga babyivurugutamo, none ugiye gusiga, karame ugiye gusiga, hari abantu ugiye gusiga amavuta ashoboye ibi bihe. Uhagira aba bantu barenzwe, natwe waraturokoye, abantu barenzwe n'inzanga, uhagira imyaka ibazeho, imikasiri ibazeho,
imivumo ibaveho bahindura abakiranutsi. uhagira aba bantu bawe karame uhagira ababeshi babeshera kuri telefone uhagira abo bose buhagira iminwa uyuhagira amatwi uyuhagira amaso uyuhagira amaguru uyuhagira babe ibyaremwe batukana bagatukana abana babo batukana bagatukana abakozi babatekera abo bose buhagire. urakoze uhagira mana we uhagira urakoze kuyu mugoroba uhagire urakoze uhagire urakoze uhagire amaraso yawe aratwuhagiye amaraso yawe umaze kongera kutuboneza etikade bosi yakone mango arifakia zefika n'aba biba mu kazi buhagiye ururimi uhagira ururimi urarwuhagira yego abanyamagambo n'ubuhagire umugoroba wo kuhagirwa uhagiye urubyiruko naho byatukura urabihindura umweru kuko uruhagira. urakoze uhagira abantu bawe akira icyubahiro uyu mugoroba manukira kutwuhagira muririmbye araririmbye ngo mvugutira uncure umpe w'inkamba zimve umpindure uhagira icyuma uhorokoresha manukira koza abahanuzi baguye batagisenga yego ubuhagire yego abanyamasengesho baretse kwiyiriza kandi bari basanzwe biyiriza ntibamenye yuko ibihe bikomeye bibagezeho uhagira abasinzi abaririmbyi bafite impano yo guhimba indirimbo bakaba bahimba ibinyoma ku bandi uhagira abasinzi uhagira mana we uhagira uhagira muri uyu mugoroba uhagira kukuri Imana umukiranutsi bahindura abakiranutsi uhagira abana bawe urakoze ndafashwe hanyuma umaze kutwuhagira rero ijambo ryawe ryatubwiye ngo nukweze kera uwo bagendanaga yateye mikono 1000 ngo abona amazi amugeze mu tugomba mbaye umaze kutwuhagira tugenze urugendo rwinjira mu gakiza tugenze urugendo rwinjira mu gakiza wibaga ntakongere kwiba uwabeshaga ntakongere kubeshya uwabeshaga ntakongere gusambana ahubwo tugende urugendo rwo kwinjira mu gakiza. amavuta iri ni tangiriro ry'umunezero. muhaguruke mwihangane muhaguruke dusenga Imana mwese muhaguruke dusenga Imana. ndashima musaraba ndashima yamva nziza ariko cyane ndashima umwami Yesu. yewe Yesu ihangane amavuta twisize yarashize yego vaseline twarayisize n'ejo intambara zayatumazeho glycerine twarayisize n'ejo amakuba yatumazeho amavuta kokobata twarayisize n'ejo turongera ariko amavuta yawe urayisize agenda mu bibazo amavuta yawe akayagumana amavuta yawe injira mu itanura ry'umuriro amavuta yawe akayagumana yageze mu rwobo rw'intare amavuta arayagumana iyo bamuvuze amavuta arayagumana amavuta amafaranga yarangiye dufatanyije na Petero wabwiye umwana wawe akamubwira ngo ntamuhagire ibirenge gusa ahubwo amuhagire wese nudusiga amavuta hose ibiganza byacu bisige ibirenge amaso yacu yasiga ajya areba ibikwiye kurebwa haleluya
n'aya matwi yacu yasiga ajya yumva ibikwiye kumvwa, nzagukorera. iyi minwa yacu yisiga ivuga ibikwiye kuvugwa, yere kugisomana. Nudusige, turishimye, nudusige, nudusige, tunejejwe n'Imana mu mutima. abagabo nubasige bagiye muri salon kwa fire kwiyogoshesha, maraso ya Yesu bagaragare nk'abasizwe yagize nawe. umumaro. Nudusiga amavuta tuzajya twinjirana muri sauna, nudusiga amavuta tuzajya twurirana indege tugeze Dubai wabo twashakanye nabo batari. Ayo mavuta tugaragareho, twagiye kurangura mu Bushinwa, ayo mavuta tugaragareho. Nudusiga amavuta